10 000, 10 000, 20 000. Umusenzera twagahura neza avuye ku musaraba, igihe ubu twasereranye. Uri murangonga, wajya ugenda neza, wagira ngo ntabona nta n'isoni. Iyo nitura hariya nkamenya wari kunjyana kwa muganga, wari kunjyana kwa muganga. Ubundi uri kwirukanswa n'ibiki? Ujya hehe utari kunsobanurira ibintu biri kukwirukansa? Ubu ngubu iyo uza kumena umutwe wanjyana kwa muganga, yewe wanjyana kwa muganga, ntabwo nagushaka kujyana kuri waba umurambo, ukaba umurambo ugenda, waba umurambo nkagushyingura aho iwanyu na so batazongera kukubona. Nayerekanye nkiyama none wanze. Ubwo uri kumva. Ndagukubita, genda gukubita. Urankubita se? Ubu wari umpoye ikigo se? Ubundi uri kuza ungonga, uri kwirukanswa n'ibiki? Reka baze ubwire. Mbwira ibiki? Nakwiwereye, ariko ubu ngubu nagukubita. Ngaho iremereze se, iremereze, iremereze turebe, iremereze turebe. Nuko nabyutse numva ntari muri mood yo Byose kurwana. Mpamvu utari muri mood yo kujya, ubu se ungonze, iyo nkubita umutwe hariya Kandi uravuga. Byari kugenda. Ariko mwana we. Ngo mana we, ngo mana we, genda, genda so, genda ukora kwiyemeza aho ngaho. Icyabaye umutima mwiza. Ngaho rwana, rwana turebe, iremeze se turebe, iremeze turebe, iremeze umve nakumira birenze. Reka nkwereke. Muto, wicaye, wicaye, ntabwo uzi ibyabaye. Umva, ndagiye, numvise itangazo. Oya, ntabwo ari kuguzuza. Numvise itangazo, abantu bagiye kugaragaza impano zabo, none baragica. Umva, ntabwo ariko bambwira ngo ni hano hirya. Ubanze mbwira amakuru. Oya, ndagira ngira ntabwo narindira ngo nguki niba ushaka uburyo wahamenya. Ntabwo ngiye, nagiye, ntabwo wansigata. Oya, ntabwo. Uyu ni umwaku naramukanye, ni iki? Uyu ni umwaku naramukanye. Ubu ngubu uyu nguyu yaraje angagariraho. Ese wajya urya n'udushyimbo basi? Reka nkwereke noneho. Ukajya ugira imbaraga, uri kugenda usatara mu mihanda. Ufite imbaraga. Waraye mu kabari se Ufite basi? imbaraga. Waraye unywa? Ufite imbaraga. Ngaho iremereze rero niba ushaka. Gukubitira umuntu mumenanye nonaha. Ngaho igaragaze se. Nuko nashaka kurwana, ariko umva ngo nkumenya umutwe. Ngaho igaragaze. Ubu ngukorera iki ko? Ubu ngukorera iki? Ngo ararwana, ngo ararwana. Wagiye urarya n'udushyimbo ukagira imbaraga. Nagukubita ingumi wowe ukabona n'amabuye yo gutera. Uri kugenda ugwira imihanda, ugwira abantu kugira ngo wamena. Nabikubwira ugiye kwiruka. Avec les filles, c'est les garçons qui. Umagira ndi umusitari, si ibi ngibi byo ko biri kurwana bikarwanamo babiri mu byasaze, wasanga twicaranye n'abasaza kandi mu nyegera. Injira. Icara aho ngaho. Amazina yawe bakwita nde mukobwa? Banyitaga Nyiragutunga Shantari. Nyiragutunga Chantal, uturutse he? Mu murenge gwa Moza. Muhoza. Imana yawe ni iyihe? Ni ukuririmba. Nimba twumve. Naje kugutera. Sohoka hano ngaho, wabyishe kuraririmba. Abandi ni uko basezeraga abandi. We, undi yinjire. Icara. Amazina yawe bakwita nde? Banyitaga Umutoni. Mutoni Ariane. Turutse he? Majyaruguru y'u Rwanda. Imana yawe ni iyihe? Niba twumve. Hano ntabwo turi kwiba ibya gakondo. Ririmba umusirimu cyangwa umugore. Sohoka hano ga shishe. Undi yinjire. Amazina yawe bakwita nde? Nitwa aho bari. Shauri na mwiza. Iwanyu se ni iyihe? Umujyi wa Kigali. Imana yawe ni iyihe? Niyo gusetsa. Tangira twumve. We ahita gupurata shinga kugira ngo kunda icyuma cyase ku ndege. Cyose gukina neza. Siga nimero yawe. Nzaguhamagara ejo ntibikunda. 072 Eh, le monde part en couille. 99. Sakandi, murakoze cyane. Uzagaruka useka neza. Sawa, namwe murakoze. Uzagaruke. Murakoze. Tu viens pas venir avec les filles, c'est les garçons qui viennent. Injira. Bite se? Bakwita nde se? Njye banyita baba. Baba. Useka neza. Wakwegeza intebe hino se tukaganira, ureba hano no muri mashini. Impano yawe se ni iyihe? Impano yanjye? Eh. Impano yanjye niyo gukina amakomedi, amafilimi, sinema nyine. Ibintu nk'ibyo. Mm. Uri mwiza. Usa nk'uwagira utuntu twiza. Nibyo. Impano nyine, impano naje impano guseka. None birashoboka? Chéri, ndacyari mutoya. None se Eh? ntagukunze? Seka neza. Nanjye nagukunze. Imana yawe se ni iyihe? Impano nyine ni ugukina filime na komedi. Ndaje negere. None se? Sha, intoki zawe wagira urahinga. Ndahinga se? Ndahinga. Sha, seka. Nyine oya. Useka ni uko egeza hino mu Iyi mashini se ibagira? Hano nakubwivuye none nashize imbere. Egeza intebe hino. Njye sindagaragaza impano yanjye, ariko njye ntabwo Ushaka ndagaragaza. kuyigaragaza se? Njyewe niyo gukina filime na komedi. Barata baba. Twe nyiyerekereye. Eh? Yiyereke. Njyewe nkina filime na komedi. Yiyereke nyine. Njyewe nyine ndashaka kujya mbikina. Njyewe mwavuze ko muzajya mutuzamura impano. Umunsi umwe nzaza nyine. Ese gera hino. Gera hino nkwereke. Gera hino nkubwire. Shifite agatuza cyiza. Njyewe Urabyanze. Mama ni umuyobozi reka. Ingorane. None se ubwo ngwino nkwereke. Njye ariko njye ndimo gushaka kugira gushaka amazi yo kunywa. N'agafanta? Oya, ndi gushaka amazi gusa, amazi. Soma sha. Amazi yonyine, murakoze, amazi Genda yonyine. nguha amazi mu nzu. Oya, buriya mu nzu. Amazi mu nzu. Nandi njye gucyura ihene, ngiye kujya gucyura ihene, ngiye kugenda nyine njye kwanura ihene zawe. Oya, ntabwo wagenda utangira impano yawe. Impano. None se rero yose umuntu yaguha wayikina? Yose nagerageza. Yose wayishobora? Ngiye kuguha role y'umuntu gutereta umukobwa, so wayishobora? Cyane. Ubwo tugiye kugira uri kuntereta, tugiye kugira uri kuntereta ibintu byo nyine twanagira, sibyo se? Umukobwa sari. Ne araba ari njyewe, wewe uri umugabo untereta. Ndi kugutereta? Yego. Kamera siri. Oya, one example igiye kumpa. Kamera nayo turaba bayizanye mu kanya. Ndabyumva, noneho nta kintu kazi. Ubu twatangira se? Ni hano dutangirira? Ni hano ngaha, ni aha. Haguruka unyereke. Cyangwa unyerekere hano ngaha. Ni hano. Hano. Jessica. Ariko niba washatse no kujya kuri toilette. Tuwarete no mu nzu zibona, tugende nkwereke. Mbana n'ibiraya hano. Ahantu umunyamunzu se? Ehe, mu nzu harimo tuwarete, muri bukorere ibikorwa. Reka ndikwerekera hano n'ubundi ngewe. Oya, oya, oya. Bwije kandi ihene ziri hanze, nzagaruka. Nyereke. Nzagaruka. Oya, ngwino. Nzagaruka. Ngwino nyereke. Aujourd'hui aussi, c'est. Ngwino nyereke. Eh, le monde part en couille. Imashini yisize hanze, nta kibazo. J'ai du mal à imaginer. Ntibagiwe.